karadiyo uyu munsi kurusi yari imeze ite Christine avuga ko itari yoroshye kubera yuko iyi mihanda y'inaha ni mishya kandi irazamuka gusa kandi ifite n'amakorosi mabi uko buryo ushakora mistake imwe ukaba wajya ku butaka ariko nabyakiriye neza uko sinwe sikabe nkine mu mihanda ntazi ariko mu byukuri uko mwese igendeza umuntu niko agenda yunguka ubundi bushobozi n'ubundi bumenyi experience bari yose kuri njye numva nta kibazo kandi gishimye mwari babiri bivuze ko mwakoze akazi gakomeye imbere ariko birangira batana bafasha ubwo mugenda mwongera iminota mwabiteguye mute So kubera yuko njyewe karadiyo ntabwo tunganya speed yahatambika ariko yahazamuka dusa naho turi kunganya nafataga icyo nkabajya imbere nkamutwara igihe kinini ahatambika kuko yajyaga imbere agafata speed ntoya nange mfata icyemezo yo bwati kamutwaye basi nongera ibihe ahatambika ahazamuka ko nawe hari ashoboye nawe azajya aragerageza kumfasha tukagenda ni muri ubwo buryo twongeye mu ibihe tugira n'amahirwe uko twatanyenye ko twabisabaje yatsinze ya sprint yo mu mujyi wa Huye ubu utsinda kuri finale hari ubwo mwumvikanye finale mwakinye mute icyambere tumaze kuba professionnel ntago tukira abana bo guhanganira ibintu icyambere n'ubwumvikane ginambwa ati general ryamanata mu mana nta kibazo nawe nk'umuntu w'umuprofessionnel wumva nawe arazamwe ati sinshaka guhangana nawe ku murongo nk'uko ampariye nawe genda sinshaka guhangana nawe genda tsinda muri peloto aba bana ntago bakoze kugira ngo bagarure cyangwa bari batuje ibyagenze bite mu byukuri ntawe umenya uko umuntu yitoje biragoye ariko umuntu amenya inda ariko bitazanya akamenya nuko hari n'igihe mwitozanya ko n'ubundi akakwishamo ntakwiyereke wese ariko mu by'ukuri bano bana ntabwo nzi kubera ko ntitwitozanya ariko nanone umukinnyi hava akajya nta mukinnyi nsuzugura ko ari we wese yaza akagutsinda niyo mpamvu wese ni kompetisiyo warantsinda cyangwa njye ngutsinde niyo mpamvu ntakwiye kugusuza ngo nuko umwana mutoya cyangwa uri mukuru mwigeze mwexpectinga ko bari ubuhe bahe challenge bakagerageza kubagarura bagakora cyane ko peloto yari kinarimo haleluya yarimo Jean Eric yarimo barugamo ya narimbyiteze ubu nirize narenzi yuko Patrick byo gusenga agomba kuza n'uwitwa Etienne nubwo abantu ngene niteza nini ko abibaze ko Patrick muri imisi ameze neza Etienne ameze neza Jean-Luc avuye muri National je bone mu myitozo urumva rero nta bakinnyi utakwiye kwirara ngo ntiwagufata ugomba ku niba uri breakaway ugomba gutekereza n'abo usize inyuma uburyo bameze kugira ngo nawe bigwe andi vantage niba ufite imbaraga ufate forgaze mpaka kuri finish soza ukurikije ibipimo byawe muri ino minsi ukuri gukora harabura amezi atatu turi Rwanda ufite mu agahigo ko watwaye mu etape kuri iri kuri kiriya cyiciro uri kubona imibare ikwereka iki yakoze imyitozo imeze bityo mu by'ukuri ntabwo nakubwira ko ubusitayize ndi kuri performance yo kuba naza muri turi di Rwanda ariko iki ni cyo gihe cyo gutangira kwitoza yego nanone sindi hasi mu myitozo inabahe sahezi umuntu ashaka no kwitwara neza ako sinaga bizeza ko nawe twara ku bat nyi ntangira kwitoza ubu ngubu ndatekereza bizageza mu kwa kabiri mpagaze neza muri ngiye mfite umuhigo kuzangira kugara kuba mfite performance nk'ya 2020 ibyo bintu maze igihe kinini ndi kubitekerezaho kandi imana izabimfasha nzabigira ese muri hari undi mukinnyi ubona mu Rwanda watwara nka etape mu bo kwitoza nyaha mu mukina na kubaza aha hano mu Rwanda dufite abakinnyi benshi bakomeye ariko hari ikintu kimwe wenda navuga tudatekerezaho benshi dutekereza gutangira ariko ntidutekereza gusoza kandi gusoza nicyo kintu kivuna kurusha gutangira benshi dutekereje gusozwa kw'isiganwa uko riba rimeze ntawe utatsinda twese dufite imbaraga dufite imyitozo ariko umusoza niwe utugora bityo rero nitwita ku musozo mu myitozo tukumva ko niba wendruge stage bifite kilometero 150-120 gutyo kumva ko kilometero 20 za nyuma za stage ukatanya kuzitoza mu myitozo ukavuga ati iyi speed kuko iyo umuntu uyibuka uravuga ati iyi speed niyo bafata mu byanyuma ukayitoza mu myitozo kugira ngo cyajye nicyongera kugaruka bazasanga uhagaze neza muri ya speed kamemo wanararengejeho ni nonsense ni muri ubwo buryo na 2020 nuko byamfashe ubundi finish yanjye niyo ntabaga meze neza za kurusha gutangira ya bityo rero nabwa ko tugomba kwita ku mu gusoza twite cyane mu gutanya gutangira biroroha ariko gusoza bikaba ikibazo yakoze muri asante detection ndetse na elite race zombi zibere hano muri Nyaruguru bwa mbere mu mateka mwebwe nk'urwego ruteza imbere umukino w'amagare nabonye ni ibyishimo kuko igare twari tumenyereye ko rijya ahantu henshi hari imihanda dusanzwe tumenyereye kuba ryaje mu karere ka Nyaruguru ni ibintu bibiri hari ukureba impano zihari kuko
kuba nta masiganwa hari ntibibuze yuko hari impano zaba zihari byaduhayira amahirwe yo kubona abana kandi mwabonyemo abasore bakiri batoya bagaragaza impano dufatanyije n'ubuyobozi bw'akarere aho dukoreye isiganwa turifuza yuko twatekereza n'uburyo hakorwa ekipe ku buryo buri karere kagira ekipe kandi ekipe ikomeye z'ampano nizikora urugendo rurerure bajya gushaka harima ekipe ahubwo akarere kagira ekipe ishobora kuzamuriza impano tuba twabonye kandi nk'uko mwabibonye zirahari ikindi gutegurira isiganwa byari urwego rwo kwegereza umukino w'igare abaturage abaturage ba Nyaruguru baheruka gisiganwa nabwo mu muhanda w'igitaka muri 80 na bakaba baribonye ubu ngubu n'ukwizihiza ibyiza igihugu kigenda kigeraho by'umwihariko ibikorwa nyakwa Perezida wa Repubulika yagiye yemerera abaturage nk'iyi mihanda myiza njyango nk'uko mwabibonye ni hamwe mu hantu heza hashobora gukorerwa igare hari mirambi imisozi yamanuka ku mukino w'igare rwose ni ikibuga cyiza cyo gukiniramo technical ku bakuru mwabonye competition ku rwego competition urabona yuko imaze kuzamuka by'umwihariko igishimishije abasore bakiri bato munsi y'imyaka 23 bahangana n'abakuru babo b'abayelite ukabona yuko ibihe byenda kungana biratwereka yuko bimeze neza ariko hakeneye imbaraga kuko dutegura Tour du Rwanda tuzakora ibirometero birenze 90 tuzakora inshuro nyinshi zikurikiranye dukeneye kongera amasiganwa ku buryo dutekereza ko muri ukwezi kwa 12 dushobora gukora amasiganwa nk'atatu twitegura gukora ndi nk'atatu mu kwezi kwa mbere urwego ntago ruragiraho twifuza ushaka gutsinda amasiganwa akomeye dufite imbere nka Tour du Rwanda la Tropicale Misa Bongo ugomba kwitegura birebire kandi harimo imbaraga zihariye President umuntu nka Jean Pierre wasinze ushonwa batari bigize umwuga abone ufite potential birarangirira hano muramufashije ya nkuko nabibabwiye igihe akarere ka Nyaruguru katarakora ekipe dufite ekipe hano hafi ya SSEA Huye turegera ubuyobozi bwa SSEA kugira ngo bafata iyo mpano bayiyegereze ariko mu gihe kirambye turaganira n'akarere ku buryo tugira ekipe y'akarere ka Nyaruguru ishobora gufasha n'abo bana kuko niyo tuvuze Jean Pierre hari n'abandi bari umunabe bari inyuma kandi benshi nyakubahwa president murahuza muti rusiganwa na visite Kibeho ni ibintu byiza cyane kuko ubundi gare ni n'amahirwe yo kugira ngo isinzima ibone ibyiza u Rwanda rufite murabizi yuko mu minsi yashize harahavugwaga yuko mu Rwanda nta mutekano ibi biragaragaza yuko dufite umutekano abanyarwanda barishimye baranezerewe so visit Rwanda ni ukwereka u Rwanda abanyarwanda n'abanyamahanga yuko igihugu cyacu kiragendwa imihanda irahari hose ibyiza nk'ibi bya Kibeho icyayi nk'uko bakigaragaje n'ahandi no kugaragaza isinzima yuko dufite igihugu cyiza kandi gitekanye nyakubahwa bishimiye umunsi igare ryasuye akarere ka Nyaruguru iragatambagira kuri mwebwe ni ibyishimo bingana kimwe izina ry'abaturage batuye aka karere ibi ni ibyishimo twahoze twifuza dushimira by'umwihariko umukuru w'igihugu washyizeho ibi bikorwa remezo bituma umukino w'amagare ubasha kubera mu karere ka Nyaruguru dushimira kandi n'abafatanyabikorwa bose b'akarere ka Nyaruguru batumye iki gikorwa kigerwaho kuri uyu munsi nk'uko mwabibonye abaturage barishimye kandi n'intangiriro bizakomeza Nyaruguru tuyizi n'undi mu bikorwa bitandukanye bya siporo uretse iki ngiki ibindi wenda mu biri imbere mu zashyigikira n'ibi Nyaruguru dufite ikipe y'abana bakina umukino wo kwirukanka ndetse basarukira n'igihugu dufite ikipe ya volleyball iri mu cyiciro cya kabiri ibasha gutanga abakinnyi mu ikipe y'igihugu kandi turateganya n'amakipe y'abantu batabigize umwuga ku buryo ibyishimo mu baturage abaturage bagira icyo bahuriraho bakaganira bakishima bagasabana hanyuma bakanahapangira gahunda zijya imbere uretse ibikorwa bya siporo Nyaruguru n'ahantu ho gusura n'ibiki bumuratira abantu batuye u Rwanda n'isi yose Nyaruguru ni akarere keza cyane nk'uko mwabibonye ni akarere gafite ikirere cyiza ni akarere gafite ubuhinzi bw'icyayi buteye imbere ni akarere gafite ubutaka butagatifu ari nabwo turi haka kanya iyo ni nayo brand twahisemo Kibeho Holland and Tea Industry ubwo ni ubukerarugendo rero nyobokamana ndetse n'ubuhinzi bw'icyayi buteye imbere bitabujijwe ko duhinga n'ibindi bihingwa bya bindi twita ibihingwa ngandurarugo ariko ibyo ni ibihingwa dushyizemo imbaraga ubu dufite inganda eshatu z'icyayi zasurwa turateganya gukora ubukerarugendo mu mirima y'icyayi ku buryo ushobora kugeraho
batera icyayi uko bagisarura uko bakijyana mu ruganda uko bagisya kugeza kigeze mu gikombe ubwo n'ubukerarugendo duteganya mu minsi iri imbere ikindi turateganya kandi guteza imbere ikawa yacu ngira ngo ababizi mwana yisogongeye dufite ikawa nziza cyane iryoha iri ku isoko mpuzamahanga icuruzwa mu mahoteli yigiye hejuru amahoteli adaciriritse ku buryo ubona ko twongera umusaruro nayo yagisurwa tukanoza ubwo bukerarugendo ari ubushingiye kuyoboka amana ubuhinzi bw'icyayi ubuhinzi bwa kawa n'indi misozi myiza ya Nyaruguru n'ubukerarugendo kandi bushobora gushingira ku mateka meza n'umuco w'igihugu cyacu turacyabiganiraho na Ferguson ariko turabizi neza ko umunsi wabaye mwiza kandi y'abantu bakiranye neza warongera dufite icyizere ko bizahoraho ikindi kibazo hari abantu b'abanyonzi hano abo b'abanyonzi bagaragaje impano nabwe nuwe butumwa mu bahari rusange noneho n'ubutumwa mu baturage banyarwanda nabyo byari mu mpamvu twateguye irushanwa kugaragaza impano z'abana bakiri batoya ngira ngo perezida wa Ferguson buriya mukanyaraza no kubivugaho mu cyatumye dushyiramo abo batabigize mwuga no kugira ngo turebe ko tubonamo abana bafite impano ibyo tuzakomeza kubikorana ku buryo nabo twabateza imbere ntibabuzwe amahirwe no kubayenda nta kipe yababanjije kandi ishobora kuvuka ubu ngubu turashimiye natwe.